Matariki ya 27 z'ukwezi kwa 2023 iya 27 z'ukwa 8 2015 ndetse n'iya 5 z'ukwa 7 2016 hakozwe amasezerano hagati ya Nsabimana Jean wari uhagarariye kompanyi y'urukumbuzi Company Limited ndetse na Rwamurangwa Stephen na Ndizeye Willy bari bahagarariye akarere ka Gasabo muri ibyo bihe bitandukanye nk'abayobozi b'aka karere. Aya masezerano y'ubufatanye hagati y'izi mpande zombi yari yerekeye umushinga wo kubaka amazu atatu ya 8-in-1, iyo umushinga w'umuhigo wo gutunganya amazu aciriritse 50 ndetse n'umushinga w'umuhigo wo gutunganya amazu aciriritse y'imiryango 40 byose bikabera mu kagari ka Murama umurenge wa Kinyinya mu karere ka Gasabo. Hagendewe ku nama zateganywaga muri aya masezerano zakorwaga hagati y'impande zombi buri mezi atatu cyangwa mbere yayo, raporo zazaga ari nta makemwe. Iyi mihigo kandi y'akarere ka Gasabo yaje kwiswa neza bigizwemo uruhare na kompanyi y'urukumbuzi yubakaga aya mazu ndetse yaje no kubishimirwa. Aya mazu amasezerano yateganyaga ko niyuzura urukumbuzi n'akarere ka Gasabo bazafatanya mu gushaka abazayatuzwamo. Ubwo hakorwaga aya masezerano 46% by'abatuye akarere ka Gasabo bari batuye nabi, bisobanura ko ingengo y'imari yo kubatuza yari ihambaye. Iyi niyo mpamvu akarere ka Gasabo kihaye gushyira 85% by'abatuye mu miturire ikwiye mu mwaka 2018, kandi akarere nibwo kahisemo gukorana n'abikorera kugira ngo haboneke igisubizo. Kaza guhitamo gukorana na kompanyi y'urukumbuzi yari ifite indi mishinga nk'iyingi yakozwe mu turere turimo na Kicukiro. Aya masezerano yaje kurangira hubatswe amazu arenga 140 kandi yose atuzwamo abantu kuva mu mwaka 2014. Abayajyagamo bahabwaga ibyangombwa, amabanki yarayasuraga kuko abenshi bayafataga bifashijwemo n'amabanki ndetse n'ubuyobozi bw'akarere ka Gasabo. Nyuma y'imyaka 9 abantu batangiye gutura muri aya mazu nibwo urupangu rw'imwe rwaje kugwa kubera ibiza byatewe n'imvura, ikibazo kiza kugera no ku mukuru w'igihugu. Iki gihe nibwo inzego zirimo umujyi wa Kigali baje gukora ubugenzuzi, maze raporo yo ku itariki 26 z'ukwezi kwa gatatu 2023 nyuma y'imyaka 9 abaturage baturiye muri uyu mudugudu wiswe urukumbuzi igaragaza ko hari amakosa yakozwe ajyanye n'imyubakire. Mu kiganiro n'itangazamakuru Pidance Rubingisa wari umuyobozi w'umujyi wa Kigali yaje gutangaza ko abakoze aya makosa bagomba kuyabyozwa. Hari rero buri wese ku giti cye ugomba kubisobanura no kubibazwa, nubwo burangare nyirango nabwo uwaburangayemo yabibazwa. Nyuma y'iki gihe Nsabimana Jean yaze gutabwa muri yombi n'abandi barimo uwari umuyobozi w'akarere ka Gasabo barafungwa. Maitre Evode Kayitana wunganira Nsabimana Jean mu mategeko agatangaza ko icyaha Dubai aregwa cy'ubwesikoro atakabaye agikurikiranwaho. Ya Dubai ubona ko hari nk'abantu bashobora kuba bafite ingufu bamwitendetseho, umuntu yakwita nk'urugomo kuko bamukurikiranyeho icyaha cyitwa ngo ubwambuzi bushukana. Ubwambuzi bushukana mu gifaransa bagita esikorokere, donc umwesikoro. Ubushukanyi Dubai ni iki yakoze gishukana? Kwibaza rero Dubai ni iki kintu cy'uburiganya? Umuntu yagize amasezerano n'akarere agura ubutaka yubaka amazu, abantu baza kuyasura barayabona, haza abagena agaciro ba banki kuko ariya mazu ni banki zayaguraga zigahabana amadeni, haza abagena agaciro ba banki, banki zirekura amafaranga hamaze gukorwa igenagaciro, bakerekana fondasiyo, bakerekana amabati, bakerekana imiryango, bakerekana amakaro, bakerekana amadushe, bakerekana mu mbuga, bakerekana negise, bakerekana ibintu byose, bagaha agaciro inzu. Ukibaza ni ubuhe bushukanyi yakoze, noneho ni icyo atatanze yagombaga gutanga. Ku itariki 17/2023 imiryango 24 yari ituye mu mazu 6 ageretse yasabwe kuva muri aya mazu kuko atari yujuje ubuziranenge. Ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali bwizizaga ko bugiye kuvugurura aya mazu bakazayagarukamo mu gihe cy'amezi 6, gusa nyuma y'amezi 8 ababaje gusaba gusubizwa amazu yabo bakayisanira kuko ibyo bari bijijwe n'umujyi wa Kigali bitakozwe. Kuri uyu wa 4 abaganira na BTN TV bari bafite amazu hano bavuga ko batereranywe n'ubuyobozi bakaba barangiye kugaruka mu nzu zabo, nyamara na Nsabimana Jean yari yabemereye kubasanira cyangwa se akabasubiza amafaranga ariko ubuyobozi bukaza kubyanga. Nimba ari gusubizwa amafaranga bayabasubize, nimba ari gushaka ahantu batura heza mbere y'uko kino kibazo gikemuka bafashwe nawe gikorwe. Ni muri make ko ikibazo kibonera igisubizo kandi igisubizo cyaboneka abantu bose bagishyizemo ubushake. Maitre Kayitana avuga ko Nsabimana Jean yifuje guhura ndetse no gukorana n'abari batuye muri izi nzu kugira ngo aba amazu yabo yangiritse kubera ibiza abe yayasana cyangwa se abashaka basubiza amafaranga, gusa batunguye no kuba iki cyifuzo cye cyarirengagijwe nkana n'ubuyobozi. Ni bigaragara ko ari abantu ku nyungu zabo, wenda bashobora kuba bafitanye ibindi bibazo bamuriho bamugendaho,
kuko nuba amabaruwa twarayanditse tuyashyize n'urukiko nabwo urukunguzo ubu rwabandikiye rubasaba uwumva atishimiye inzu yaguze ayigarure ayihe urukumbuzi rumusubiza amafaranga yayiguze. Akomeza avuga ko batunguwe no kuba ubushinjacyaha ubwo hitegurwaga gusoma umwanzuro w'urubanza habura umunsi umwe gusa bwashyize muri sisteme ibaruwa busaba urukiko gufatira imitungo ya Nsabimana ja igatezwa cyamunara, nyamara Nsabimana ataranze kuriha aba baturage cyangwa se kubasanira, bugasaba gufata imitungo yose ya Nsabimana ja kugera kuyo yarazwe. Yubona batangiye gufatira imitungo ngo igomba kunyagwa. Ubona ko hari abantu bashobora kuba babiri inyuma y'abantu bavuze ngo bagiye gushishikariza abaturage ngo bajye kurega kandi batari barareze mbere. Ariya mazu ni 128 kugeza ubuhareza abantu nk'icumi cyangwa cumi na bangahe abantu abagera ku 110 ntibareze, baranze barashishikarijwe ariko baranga. Hari n'abavanywe mu mazu, ko hari amazu yaruguru y'amayetaje ubuyobozi bwakuyemo abaturage ku ngufu batabishaka, ariko no muri aba bavanywe muri etaje bakaba batari mu mazu yabo bakanashishikarizwa gutanga ibirego harimo abiyangiye. So nkaba ndarebye ibyo ngibyo ari ukubangamira uburenganzira bw'umuturage n'ubwa Nsabimana wafunzwe azira ibintu nta muntu wamureza. So harimo rero kuba wenda hari umuntu wabamugendaho cyangwa se hakaba nuko wenda Perezida wa Repubulika yavuze ko akoze komantere azate ko ibintu numvise by'abantu bubaka amazu amazungu adafite intuza ageze gutye urugo hari urugo rw'umuntu umwe mu kwezi kwa kane imvura igwa ngo rwari rwaguye. Ariko ibyo ngibyo ntabwo ari ibintu byatuma umuntu afunga ngo urugo rwaguye ingo zacu zose nizigwa, bagashyiramo imbaraga z'umurengera ibyo bintu bakabikurikirana umuntu ari imageragere. Inkiko ntizikorere kuri pressure, baziguze ninjoro baziguze ku manywa abagore babo barazireba, inshuti zabo zirazireba, haza abagenagaciro barazireba, banki irazireba, bazimazemo imyaka 10. Ariko niba barashishikajwe bagashishikara, kuko hari igihe umuntu ashishikara abanyarwanda koko baranashishikara cyane bagakora n'ibitakorwa, niba barashishikaye nyuma yo gushishikazwa nibagarura inzu z'urukumbuzi. Izo nzu nibamara kuzigarura buri muntu asubizwa amafaranga ye. Urutonde rw'iby'ubushinjacyaha busaba ku rukiko rwazanyaga Nsabimana ja rugizwe n'ibibanza bitandukanye bigera kuri 57, imodoka ebyiri, ibigo bigera kuri 4 byose bimubaruyeho. Ubushinjacyaha kandi bukaba bwaragaragaje ko mu bigomba kunyagwa harimo na konti 22 ziri mu mabanki atandukanye akorera hano mu Rwanda. Urubanza rujyanye no kumenya icyo nyirubwite avuga ku mitungo yafatiriwe ndetse n'ingano y'indishyi asabwa n'icyo abizivugaho rukaba ruteganijwe kuri uyu wa gatanu tariki ya 26 Mata 2024. Iyi nkuru tukazakomeza kuyibakurikiranira. Ibarushimwe biwe Kike Kevin Christian, BTN TV, i Kigali.